camarades membres des différents gouvernements de l'AS, chers participants. Banyamuryango bagize guverinoma zitandukanye za AS muraho. Bonjour. Nibyishimo bidasanzwe n'icyubahiro kwisangana uyu munsi umunsi w'umugisha itariki itazibagira na 6/2/2024 i Niamey. Mbere ya byose reka dushimire Imana yatumye uyu munsi ushoboka. Turashimira ibintu byose yadukoreye kugeza uyu munsi ku bantu ba AS n'ikizakora abaturage ba AS. Et tout ce qu'il fera pour les peuples de l'AS. Munyemere kandi nunamire abaturage ba Nigeri abantu babaye cyane kuva CNSP yatangira bakomeje no guhagarara. Ndashimira abanyanigeria baduhaye ikaze ejo iyo dukandagiye ku butaka bw'igihugu cyacu hano. Birenze ubushuti, birenze abaturanyi. Muri abavandimwe bacu, muri bashiki bacu. Merci aux Nigériens qui nous ont réservé un accueil chaleureux hier lorsque nous avons foulé le sol de notre patrie ici. Vous êtes plus que des amis, vous êtes plus que des voisins. Ubuvandimwe burenze ubushuti cyangwa se n'ubuturanyi. Dufite amaraso amwe atembera mu mitsi, imitsi yacu itembamo amaraso y'aba barwanyi b'intwari barwanye barinze ibihugu twita Mali, Burkina Faso na Nigeria. Dans nos veines coule le sang de ces vaillants guerriers qui ont combattu et qui ont réservé ces terres que nous appelons Mali. Imitsi yacu itwara amaraso y'aba barwanyi b'intwari bafashe isi yose kwikuramo ubunazi n'ibindi byorezo byinshi. Mu mitsi yacu itwara amaraso y'aba barwanyi b'intwari birukanye muri Afurika abajya mu Burayi, Amerika, Aziya cyangwa ikindi cyare cyo cyose batanze umusanzu kubaka ibihugu mu gihe cy'ubucakara. Deporté d'Afrique vers l'Europe, l'Amérique, l'Asie ou je ne sais encore et qui ont contribué à construire. Imitsi yacu itemba amaraso y'aba bagabo babikwiriye, abagabo bakomeye, abantu bitangiye ibihugu byabo. Kandi ku bw'ibyo reka twishimire kandi tubashimire kuba bene gihugu ba AIS. Et pour cela, soyons en fiers et soyez remerciés d'être ressortissants de l'AIS. Afrika, umugabane wababajwe cyane kandi ukomeje kubabara kubera imperialiste. Aba imperialiste bafite crise imwe mu bitekerezo. Afrika mu bwami bw'abacakara, uku ni uburyo babona Afrika. Kuri bo Afrika ni yabo, ibihugu byacu ni byabo, inzu yo hasi yacu ni yabo. Ntabwo bigeze babasha guhindura software kugeza uyu munsi. Birababaje ariko babikora bate. Nos terres les appartiennent, nos sous-sols les appartiennent. Ils n'ont jamais pu changer de logiciel jusqu'aujourd'hui. C'est déplorable. Ku bw'amahirwe mu myaka y'1960 nibwo imyaka 600 y'ubwigenge yahawe Afurika. Gusa bashyize indangagaciro zabo ku mutwe nk'uko babivuze prefegitura zabo kugira ngo babashe gukomeza kubagaburira. Iyi vare yaho tuzasahura umunsi nk'abacakara bo mu cyumba cyo kubamo nta yandi magambo uretse gushaka kubaho nk'abasobuja. Ces valeurs locaux que nous allons qualifier aujourd'hui d'esclaves de salon n'ont d'autres repères. No gukora ibyo bashebuje bamutegetse byose bibye barasahura za leta zacu bakora nk'ibyo basebuje bashaka. Ubutunzi bwabo bugumishwa kuri basobuja, bakora ibishoboka byose kugira ngo babeho nk'abashobuja kandi bahore bababaza. Iyo shobuja ategeka barangiza, wabuze abo bagaragu ba Saro abari bo tuzabasobanura icyo ari cyo. Aba ni abantu badafite icyubahiro, badafite imico, ariko bashebuja w'umucakara bahoraga bazi kumenya aba bantu. Bahora biteguye guhemukira abavandimwe babo kugira ngo bahaze basebuza. Baraduhemukiye kuva twigenga. Abandi bakomeje kugambanira kugeza uyu munsi kubw'inyungu za basebuja. Aba bantu bakomeje kurwanya ibibazo byose kugira ngo bafashe basebuja gusahura Afurika. Ces individus continuent toujours contre vents et marées à piller l'Afrique, à aider le maître à piller l'Afrique. Ils se plaisent
bakunda kubivuga buri mwaka mu bushakashatsi bw'ubukungu bwabo. Burkina nicyo gihugu gikennye cyane. Mali nicyo gihugu gikennye cyane. Nigeria nicyo gihugu gikennye cyane. Niba dukeneye nka ukuvuga dutyo, ariko igihe kirageze cyo gufata inshingano zacu. Twasabye abadatabuja kuva ahantu, kuki badashaka kugenda. Iyo dufashe urubanza kuri Niger mu myaka irenga 40, ibihugu bimwe na bimwe byakoresheje iraniyumu kugira ngo bitange ingufu mu rugi wabo. Kuva Ottawa kugera I Paris, imihanda iracana n'urumuri, ariko muri Niger n'umwijima udukorera. Iyo ugiye muri leta zacu, ubutaka bwacu buracukurwa hirya no hino gushakisha ibyuma by'agaciro nka zahabu, ariko akenshi nta n'umuhanda n'umwe kugerwaho kugira ngo bagere aho bacukura zahabu. Kereka ibikorwa bimwe by'imibereho, niyo mpamvu twahisemo kwigomeka no gufata ibyerekezo by'ibihugu byacu mu maboko yacu. Hariho izindi ngero nyinshi, ariko igihe twafashe icyemezo twegereye imbata zimwe zo muri salon kugira ngo ziduhe ubutumwa bwa ba databuja, kubera ko bari bemeye ubu bwoko bwa parima urunuka hejuru y'umukuru w'ibihugu byacu kubakorera. Twaje guca urunigi kandi rwose ntabwo bishoboka kuri bo. Baratwegereye rero badusaba kwinjira muri iyo ntera, gukora igice cy'intore zigomba kuyobora Afurika, ko zifite intore zahuguye kandi zifite imiterere zigomba gukurikira zinjijwe mu ruhererekane. Ils nous ont donc approché et nous ont demandé de rentrer dans les rangs pour faire partir de l'élite qui doit diriger l'Afrique. Kwanze kwinjira mu nzego zabo. Kuva icyo gihe imirwano iratangira. Bohereje abacanshuro benshi n'abatoza mu karere kacu. Abakozi bamanutse muri Sahel bizeye kugaba ibitero by'ubugome, ubugwari bwibasiye abaturage bacu bizeye kubigomeka. Usibye ibyo bitero byibasiye hasi, ibitero by'itumanaho, manipulation, désinformation n'ibindi byuzuye mu bugingo bwabo. Ariko abantu ba Sahel barabyumvise kandi ntituzigera dushobora kongera kubakoresha. Les attaques communicationnelles, la manipulation, la désinformation bat son plein dans leur rang. Mais les peuples du Sahel ont compris et plus jamais on ne pourra les manipuler. Ils savent d'où ils viennent. Ntabwo tuzongera kubyemera. Abantu bari maso kandi abantu barwana uyu munsi ntabwo ari twe ubwacu, ahubwo ni ibisekuruza bizaza. Kandi ndabashimira mwese ku rugamba murimo kurwana. Ntabwo uruzatuma turira, ntabwo tugiye guhinda umushyitsi. Tuzahangana, tuzaharanira ubwigenge nyabwo, ubwisanzure, kubera ko gutera ubwoba abantu ba IS, abantu bafite amagambo atatu gusa mu munwa wabo: demokarasi, ubwisanzure, uburenganzira bwa IS. Abantu bafite manda eshatu gusa mu mwanya wa demokarasi, uburenganzira ku bwisanzure bwa bukurikije indangagaciro zabo. Liberté, droit de l'homme. Niki gishobora kuba gisanzwe kuruta umuntu ushaka kudushyiraho ibi ngibi, kuko aribo bashyiraho amategeko. Ni byiza cyane twahisemo gufata inshingano. Niyo mpamvu M26G23 igihe registre yahitagamo guhindura page imbata za SAR na ba sebuja bazamutse ifarasi ndetse bashyira abakozi babo ba imbere, bahitamo kurwana n'Abanyanigeriya. Igitonyanga cy'amaraso ku muntu wese watinyuka gutera leta zacu. Les esclaves de salon et leurs maîtres sont montés sur les grands chevaux. Ils ont mis leurs valets locaux en avant et ont décidé de mener une guerre contre le peuple nigérien. Nous avons donc dit: quiconque osera s'en prendre au Niger nous aura en face. Iri jambo, icyemezo twagize ejo gifite akamaro uyu munsi kandi kizabingira akamaro ejo n'iteka ryose. Dero IS yavutse ku ya 16/2023 mu bwatsi bwo kwirwanaho hagati yabo, ariko twasanze ari ngombwa kwagura ndetse no kwaguka mu bwubatsi bwa IS.
ikiduhuza uyu munsi kigomba kutwemerera kwimukira mu tundi turere usibye kwirwanaho by'umwihariko imari n'ubukungu ibikorwa remezo ubuzima uburezi muri make n'ibindi nizere rero ko uyu mwanya uzatubera inkuru tuzandika kuri AES ariko ikiruta byose kuri Afrika no ku isi yose d'aller sur d'autres terrains en plus de la défense, notamment les finances et l'économie, les infrastructures, la santé, l'éducation, bref, j'en passe. Je souhaite donc que ces moments soient pour nous une histoire que nous allons écrire pour l'AES, mais surtout pour l'Afrique et pour le monde entier. Que Dieu illumine tout un chacun de nous. Que Dieu nous inspire dans ces tâches qui nous sont confiées. Imana imurikire buri wese muri twe idutera imbaraga muri iyi mirimo twahawe kandi kiruta byose kuyo dukora imirimo yacu yose ko dufite Imana imwe mu bitekerezo kwiduherekeza twese mu mirimo yacu itandukanye abarwanyi bacu tubashimira kutwemerera kwicara hano tugahanahana ejo hazaza hacu ibihugu byacu nimushimire rero abantu ba Nigeria ni mwunje ubumwe kandi mwunze ubumwe abantu ba AES igihugu cyangwa se urupfu bizaturwanirira soyez donc remercier une fois de plus peuple nigérien soyez unis et solidaires peuple de l'AES la patrie ou la mort